gitondo makumaze yawe Yesu ugorobye no mwijoro makumaze yawe Yesu kare cyane mugitondo makumaze yawe Yesu ugorobye no mwijoro makumaze yawe Yesu makumaze yawe Yesu makumaze chiri nyuta nakuvaho nkabuwande makumaze yawe Yesu makumaze yawe Yesu makumaze chiri nyuta makumaze chiri uguba nakuvaho nkabuwande makumaze yawe Yesu makumaze yawe Yesu reka mbatere story kandi ikomeye cyane irimo imbaraga z'Imana ziri ku rwego rwo hejuru. Umunsi umwe Yesu yari afite urugendo agiyemo yaragiye ndumva yaragiye Galilaya noneho agitangira urugendo n'abigisha. Yesu abwira abigisha ati ariko oya mureke duce i Samariya. Bibiliya iravuga ngo yiyumvamo ko akwiriye kunyura i Samariya. My God. Donc yabyiyumvishamo ariko iyo uri gusoma inkuru wumva wagira ngo nta ntego y'urugendo yari afite. Uba wumva ari ibintu yakoze Britare, wumva ari ibintu yakoze wagira ngo biramutunguye, ariko ngo yiyumvamo ko akwiye guca i Samariya. Reka mbabwire, dini façon géographique, mu buryo bw'ikarita y'isi, Samariya na Galilaya birahusanije cyane cyane. Reka mbahe urugero, ni nk'uko umuntu yabashaga kujya i Cyangugu i Rusizi cyangwa i Nyamasheke akajya guca ku Gisenyi. Tekereza umuntu ushaka kugera i Kamembe ukamwumva ari gushakira inzira ku Gisenyi. Yesu nawe rero ngo yiyumvisemo ko agiye kunyura i Samariya. Kumbi, oh my God, bishoboka ko Imana ishobora guca inzira ya kure igushaka ariko kugira ngo ibone ubugingo bwawe. Ngo ageze mu mudugudu umwe ngo apfa kwicara aho kuko yarananiwe cyane. Ahicaye ku iriba haza umugore wari uje kuvoma afite ikivomesho. Ikiganiro agiranye na Yesu ndaje nkibabwire mu kanya. Makumaze chiri nyuta nakuvaho nkajya he mwami we makumaze yawe Yesu. Ngo araho ngaho ku iriba rya Yakobo haza umugore wari urushe kuvoma arushye. Reka mbabwire, yari arushye, yari amaze imyaka myinshi avoma, izuba rimwica. Maya, yari umugore disi noneho w'indaya ngo aza kuvoma kuri iryo riba da. Ahageza kubitana na Yesu icyama Imana uyu mugoroba iki gitondo ubuzima bwawe wicara ahantu Yesu yicare muri pozisiyo uza gutambuka mu muhahurire kuko arasiga ahinduye ubuzima bwawe. Makumaze yawe Yesu.
Yesu abwira umugore ati wampaye ku mazi yo kunywa kw'inyota nyinshi. Umugore arishongora cyane ngo twebwe abayuda, ubwoko bw'abayuda n'abasamariya busangira gute? Tibanze usobanurire ibyo bintu ukuntu abayuda n'abasamariya basangira. Umugore amwishongoraho cyane aravuga ati dore nta n'ikivomesha ufite, uravomesha iki? Ndaguha iki? Iri ni iriba sogokuru Yakobo yadufukuriye ngo tujye tunywaho, kandi ntabwo twemerewe gusangira n'ubwoko bwanyu. Ariko umugore ntiyamenye uwo bari bari kuganira. Kubana na Yesu ntubimenye n'akaga. Nari mvuze ngo kubana na Yesu ntubimenye n'akaga. Jo mwizera kandi jo mwumvira ujye unyurwa na Yesu mu kubaho kwawe. Oh my God. Iyo turi hamwe n'Umukiza wacu atuyobora inzira nziza, abamwiringiye bakamwitondaho nibo banyamahoro masa. Nari ndi kukubwira ngo jya umwizera kandi jya umwumvira ujye unyurwa na Yesu mu kubaho kwawe. Umva igisubizo Yesu yahaye uno mugore gitangaje. Yaramubwiye ngo iyaba waruhishuriwe ukamenya umuntu ugusabye ku mazi, uba wagize ingoga zo kumuha amazi yo kunywa. Kuko uyu munsi umaze imyaka myinshi uza kwiririba ariko wanze gushira inyota. Ariko njyewe ni ukugusomya rimwe gusa ugashira inyota. Icyamu uyu mugoroba hagira abantu bamarwa inyota y'ibyaha. Umaze iminsi wumva gusambana ari byo byiza, kunywa inzoga ukumva ni byo byiza, mbese wanabikora ariko kuki utarabihaga? Hari umwami w'abami witeguye guhindura ubuzima bwawe n'umwemerere uyu mugoroba, aragukubita amazi amara inyota. Umaze umunsi ubyivura ugutama, ariko n'ubundi urasambana none n'ejo ugasambana, uranywa inzoga n'ejo ukayinywa, uragambana n'ejo ukagambana, mbega nturarambirwa nturanahaga kugira nabi. Ariko ndashaka kuguhuza n'umugabo witwa Yesu. Hari amazi agiye kuguha muri iki gitondo, muri uyu mugoroba. Uranywaho rimwe gusa, urashira inyota y'ubusambanyi, urashira inyota y'ubuhehesi, urashira inyota y'ubugambanyi, urashira inyota y'amagambo, urashira inyota y'ishyari. Icyama uhore n'uyu mugabo. Mu misozi no mu nyunga makumazi yawe Yesu, ndashaka amazi y'ubugingo makumazi yawe Yesu, makumazi yawe Yesu, makumazi shira inyota nakuvaho ntawande. Makumazi yawe Yesu, makumazi yawe Yesu. Umva ko byarangiye, habaye igikorwa cyo kurondora. Yesu aramubwira ati ariko oya, wa mugore ahise asubiza Yesu ngo ese ngo urinde ngo ushobora ngo kumpa amazi ngo sinzagaruke kwiririba n'igihe maze ndizaho? Yesu aramubwira ati ariko ubundi wazanye n'umugabo wawe hano nkabarengera?
umugore aterega nta mugabo mfite. Yesu ahita amurondora aramubwira ngo nibyo koko ntubeshye kuri iyi nshuro uvugishije ukuri, kuko n'umugabo mwararanye si uwawe. Umugore yumvise umuhanuzi, murabizi ko abagore bakunda ubuhanuzi. Rero umugore yumvise Yesu amurondoye, aravuga ngo uyu ninde umenya ibyanjye, aho si Mesiya batubwiye ko azaza ari umuhanuzi? Bari babitse iryo sezerano. Amaze kumurondora aca bugufi ngo aragenda abwira abantu bose bo ku musozi ngo muze mujye kureba, hari umuhanuzi uri kuvuga n'ibyo narariye, hari umuhanuzi uri kuvuga n'ibyo nambaye, hari umuhanuzi uri kurondora ubuzima bwanjye. Uwo munsi Yesu ngo yakoresheje iteraniro ku iryo riba, abantu ibihumbi n'ibihumbagiza barakizwa, bamenya ko hari umwami utanga amazi meza yo kunywa. Aya mazi Yesu atanga ndayakwifurije kuri iri joro, muri iki gitondo unywere kuri iyi soko itanduye mu izina rya Yesu. Makumazi nshira ubwoba, nakuvaho nkajya he mwami we? Makumazi yawe Yesu. Webare katonda, webare mukama. Twakushaba umoyo rikwera, shuma ije utwembele nitumanya uturya abana bawe. Hai mukama otwembele nitumanya uturya abana bawe. Hai mukama otwe nitumanya nguturya abana bawe. Ayi mukama utwimbele nitumanya nguturya abana bawe. Ayi mukama utwirimbele, makumazi yawe Yesu, makumazi shiri nyuta, makumazi shiri ubwoba, nakuvaho nkabuhante makumazi yawe Yesu, makumazi yawe Yesu. Suramani bugize icyo cyifuzo, makumazi yawe Yesu. Makumazi ya oye Yesu. Jesus, thank you, I say thank you.